ni igikorwa ngarukamwaka kandi kiri muri sosiyete nyarwanda ntago ari umuhango ubuyobozi rero bushobora kuba bwarabifashe nk'umuhango ari nayo mpamvu abagenerwa bikorwa cyangwa sosiyete nyarwanda bitarabimenyeshejwe ese kwibuka byaratunguranye ati abantu b'igihugu barananiye ati baravuze ngo ibintu twarabirambiwe ntabwo dushaka kwibuka ntabwo tukibishaka ese ko abantu bitabiraga impamvu batakitabira ni iyihe ni ikibazo cy'abantu cyangwa ni ikibazo cy'ubuyobozi dufite kandi twavuze ko dufite ikibazo cy'ubuyobozi tubimenyesha abamukuriye ku rwego rw'ururembo nibagira ikintu bakora agahinda n'ikiniga ni byose kuri bamwe mu bakristo b'itorero rya Pentecote mu Rwanda ADEPR paruwasi ya Gihogwe mu mudugudu wa Gihogwe nyuma yaho kuwa gatanu w'icyumweru dusoje hari habaye igikorwa cyo kwibuka abari abakristo abavuga butumwa abaririmbyi n'abakristo b'iyi paruwasi bazize jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ngo ariko bagatungurwa n'ibyakozwe n'ubuyobozi bw'iyi paruwasi nyuma y'uko ngo ubutumire bwabaye ntabwo abafite ababo bakagombye kuza kwibukwa ntibabwirwe ikindi ngo ntihacanwe urumuri rw'icyizere ngo umushumba yabazwa impamvu ubwitabire bw'abakristo bwabaye buke ngo agasubiza ko bamwe mu bakristo barambiwe igikorwa cyo kwibuka ariyo mpamvu bamwe mu bafite ababo bibukira ahangaha ndetse n'abakristo basaba ko ngo yakagombye kubikurikiranwaho ngo kuko ibingibi babifata nk'ingengabitekerezo ejo bundi kwibuka kwabayeho kwatubereye agahomamunwa uburyo benshi muri twebwe n'ubu ngubu bafite intimba ku mitima bitewe n'uburyo abantu bacu twabuze bibutswemo twatangajwe ariko kuri uwo munsi wo kwibuka nta bwitabire bwabayeho abibuka babo ntago bamenyeshejwe ntago babwiwe bajyaga baza bagashyiraho indabyo ntazo bashyizeho twebwe twabifashe nk'impfubyi kuko n'uburyo umuhango wo kwibuka ukorwa ntabwo ariko wakozwe mu kwibuka agomba gucanwa urumuri rw'icyizere ibyo ntabwo byabayeho ikiganiro mbwirwaruhamwe gitangwa cyo kuvuga ku mateka ya jenoside ku byabaye kugira ngo ntizongere kubaho ibyo ntabwo byakozwe bafashe uwari aho ngaho ngo akivuge aravuga ati sinabikora kuko ibi bintu byaba bitandukanye n'amabwiriza ya minimumu Mugwaneza Vincent kuri uru rwibutso hashyinguye data bukwe hashyinguye abavandimwe ariko kugira umenye gahunda yo kwibuka hano nayimenye mvuganye n'umuririmbyi umwe wo ku mudugudu w'Ijaba na Rambuzi impamvu yaje kwibuka iwacu njye nkaba naje mbwira ko icyo gikorwa ntakizi maze kumbwira ko icyo gikorwa ntakizi bituma ngikurikirana mbaza byagenze bite nza gusanga ayo makuru ntago yigeze asohoka mu bigaragara ni intege nke z'ubuyobozi mbivuge gutyo kuko iyi ntago ni igikorwa ngarukamwaka kandi kiri muri sosiyete nyarwanda ntago ari umuhango ubuyobozi rero bushobora kuba bwarabifashe nk'umuhango ari nayo mpamvu abagenerwa bikorwa cyangwa sosiyete nyarwanda bitarabimenyeshejwe kuko nk'ubu nzi ko kuri 26 z'ukwa gatandatu hano hari igiterane ese kuki nkizi mbere y'uko iyo tariki igera ese kwibuka byaratunguranye ntabwo babifashe nk'igikorwa cyo kwibuka ababyeyi bacu n'abavandimwe bacu bagifashe nk'umuhango wo kugira ngo itorero naryo rijye rivuga yuko icyo uwo muhango watambutse kuko iyo kiba igikorwa twari kukimenya aho birangiye hari aho bahuriye bari bateguye kugira ngo bafate agafanta niho bamurije ibibazo rero kuko hari n'abandi bapasiteri n'abandi barimo baraho ngaho baramubwira ati tubaze dusobanurire ni gute paruwasi y'igihugu tuzi hitabira abantu batageze ku icumi ati abantu b'igihugu barananiye ati baravuze ngo ibintu twarabirambiwe ntabwo dushaka kwibuka ntabwo tukibishaka kuri iki kibazo twavuganye n'uhagarariye ibuka ku rwego rw'umurenge wa Jari Urujeni Angelique mu ijwi ryavuga ko atigeze yumva umushumba avuga ko abakristo baba bararambiwe kwibuka ngo ariko ibyo kuba bataracanye urumuri ibyo byarabaye ngo ariko dore inama babagiriye ngo kuko nabo babonye ko bidakwiye ni ikibazo urumuri ni ngombwa twabagiriye inama tubabwira ko igihe cyose bateguye gahunda zo kwibuka bajya bakorana n'inzego za ibuka kuva ku rwego rw'akagari barahari umurenge turahari akarere karahari mu rwego rwo kugira ngo hatazajya habaho kwibeshya ntekereza ko kuba batarashyizemo urumuri rw'icyizere ari uko batagishije inama ku murongo wa telefone twavuganye na Rukesha Paul ushinzwe itangazamakuru muri Minubumwe adutangariza ko kino kibazo nta mukristo wari wakibagezaho ariko akaba bagira inama nimba byarabaye ko bakagombye kwiyambaza urwego rw'ubugenzacyaha RIB uyagakurikiranwa
iki kibazo twagisomye kuri social media nta baturage baratugana batumenyesha iki kibazo usibye yuko uko mbyumva harimo niba byarabaye koko harimo ikibazo cyo gupfobya koko icyo twafatanya n'abaturage ni ukubagira inama ko bakwegera inzego za z'ubugenzacyaha zikaba zamenya niba koko ibyo bintu byabaye hanyuma bikaba byakurikiranwa. Twifuje kumenya ibivugwa n'aba bakristo ndetse n'ubuyobozi bw'umurenge nimba byaba ari ukuri tujya kuri iyi paruwasi ya ADPR ya Gihogwe. Ntitwabasha kubona n'umushumba w'iyi paruwasi Bwana Niyihaba Jean Paul, ariko tumuhamagaye ku murongo wa telefone ibanza gucamo ntiyatwitaba. Tunamwandikiye ubutumwa bugufi ntiyadusubiza kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru telefone yari itarasubira ku murongo. Tuvugana n'umushumba w'ururembo rw'umujyi wa Kigali mu itorero rya Pentecote mu Rwanda ADPR, yashimangiye ko ibijyanye n'umuhango wo kwibuka muri iyi paruwasi byabaye koko ngo ariko iby'amakuru y'uko hatacanwa urumuri ndetse n'abafite ababo bibukwa ntibatumirwe ngo ibi byo ntabwo yabashije kubimenya, ariyo mpamvu ngo bagiye kubikurikirana. Nzi nuko paruwasi ya Gihogwe yaributse amashuri ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 ibijyanye n'ibyaba bitarakozwe neza cyangwa amagambo yaba yaravuzwe atari meza cyangwa adakwiriye niweho wa mbere ubimbwiriye buriya abagukurikirana tukamenya ibyo ari byo. Bamwe mu bakristu bashyira amajwi yabo ejuru bavuga ko ngo ikibazo kijyanye n'ingengabitekerezo n'amacakubiri bidahwema kugaragara kuri iyi paruwasi, dore ko banagaragaza amabarwa ngo bagiye bandikira ubuyobozi mu bihe bitandukanye basaba ko bino bibazo byakurikiranwa bagasa n'abatereye agati mu ryinyo, ariyo mpamvu kino kibazo tuzakomeza kugikurikirana. Ibizava mu bizaba byavuye mu nzego zirimo gukurikirana iby'iki kibazo tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Jari wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. N'abaturage bo mu gasantire ka Brasseri gaherereye mu mudugudu wa Busumba akagari ka Munanira umurenge wa Nyamyumba w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'abakobwa bakora uburaya ngo bakomeje kubatwara abagabo ngo ibyo bikaba intandaro y'amakimbirane n'intonganya hagati y'abashakanye. Umugabo aragendaga atahugwaga umugore imihini nyanje ubwanje ngubu naraye ku joro. Umugabo ari kuva mu nzu akajya kwiteretera wa mwana ngo twe turashaje. Muturenganure, muturenganure, ubundi indaya zarororotse. Niba umwana waragi wa bari abakene agahitamo kujya kwisambanira. Ubonye uri bahurara kabiri gatatu uri kubona umugabo uri kuguha igihumbi mbere kujya gusambana. Abagabo bakuru bari kubashuka ari abana bato bakabaha ibombo n'irindazi n'indege. Bakomeza bavuga ko ngo mu bari kubatwara abagabo ngo harimo n'abana bakiri bato bari munsi y'imyaka y'ubukure. Nurukubwira ngo uyu ni umwana witwa Seti abyari imburagi kiza afite 15 singuye. Ikigaragara hano muri Buraseri abayobozi nabo bakunda inyungu zo gucuruza abana batoya ho kugira ngo barwanye icyaha bakabashyira mu tuganda, ugasanga umwana utujuje imyaka 15 niwe uri gukora mu tubare. Bamwe mu bakora uburaya bakomeza bavuga ko ngo bicyuze icyatumye baboneza urubyaro ngo kuko bataraboneje babyara bagahabwa inkunga zitandukanye. Batushishikarije kujya muri onapo turabubahiriza tuyijyamo, ikitubabaza kikatakikana tutera agahinda abari kubyara none n'ejo muri kuhashisha kibondo mukanabahemba amafaranga buri kwezi. Nibo bari korora ingeso mbi kuko ntabwo nzabona mugenzi wanjye yahembwe ngo nanjye mbureje kubikora ngo nanjye mbembwe. Bakomeza bavuga ko izi nkunga zagakwiye guhagarikwa ngo by'umwihariko ku bakora umwuga w'uburaya ngo kuko hari ababyarira muri uyu mwuga bagamije kujya bahabwa inkunga. Oya ndago bikwiye, niba yabikureho babikureho twese tujye muri orapo twese tubekine byabahemba bubahirije leta bitabaye ibyo twese tugiye kubyara twororoke. Ku murongo wa telefone BTN TV iganira na Mirindangabirike umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyamyumba yagize ati tugerageza tuzirwanye kugira ngo barabinze bakoresha n'udukora dufata indaniya duhangane nazo zo kutwara mbi kwisura mbi hari abagabo b'abandi si byo nubwo n'umugabo nawe
bemera gutwarwa n'indaya nawe tukwiye kumugarukaho nawe ntabwo bari mu murongo mwiza bakwiye kwigishwa. Zimwe mu ngaruka z'uburaya ni ukwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, gutwara inda mu buryo butateguwe, amakimbirane n'intonganya mu muryango byiyongeraho no guteza umutekano muke. Jacques Tishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.